abakunzi bacu bakunzi mudahwema kutuba hafi kuko dusanzwe tubagezaho amakuru menshi atandukanye ariko muri aka kanya mu by'ukuri inkuru iri gucundinga ahantu hose n'imirwano yabaye rwose iteye ubwoba hagati y'abakinnyi ba Musanze ndetse na Leo Spolo. Rwose mu by'ukuri nk'uko mubona mu iyi video ni ibintu bitari byoroshye aho abakinnyi rwose bakusanyijeho rwose mu bintu bitunguranye abatoza ndetse n'abasifuzi babaye hafi bakomeza gushaka gukiza ariko mu by'ukuri nk'uko mubibona icyo nakubwira muri iyi video uri kubona urabona ko abakinnyi ba Musanze FC nibo bakinnyi bari bafite amahane nanone ariko nanone Rayon Sports abakinnyi bayo bakagira bati ntago rwose twabihanganira ntago rwose mwatuba mu nzara abakinnyi ba Musanze FC kandi icyo mubona rwose nibo bakinnyi barikira rwose bameze neza urabona ko hano n'umukinnyi wa Musanze FC yahise ahabwa ikarita y'umuhondo ariko imirwano nyine yakomeje kuba imirwano ibintu bikomeza kuba hatari rwose ntibyoroshye gusa icyo nababwira ibi bintu nkibaza se nk'abakinnyi bafite ubunararibonye niko nabyita bari professional ni ngombwa ngo ibi bintu bibe byaba ese nk'abakinnyi mutozwa iki ku buryo kimwumva ko mwashyamirana bigeze ahangaha bigafata indi ntera nkibaza ngo ese nimunagira n'igitsure cy'abatoza banyu murabona ko rwose abatoza bari kubabwira bati mwuko byaremwe murapfa iki bimeze bite ariko abakinnyi rwose ntibashaka kubyumva na gato ni hatari kabisa gusa tugarutse inyuma ku mutoza Hadel wa Rayon Sports gihari amakuru ari gukomeza gucicikana ariko tube inyuma gatoya nanone murabona ko uyu mutoza rwose umutoza wacu nyine nk'uko nari mbigarutseho Adele wa Rayon Sports we rwose yibereye nk'aho yamuhaniye rwose yacitse intege yamahane rwose murabona ko yanze kuyikoza nk'abakinnyi abanye ko rwose abakinnyi nta mikino bamugirira ariko hano rwose uyu musifuzi wacu nawe amakarita yakomeje kuyatanga ari menshi aho rwose yakomeje no kugenda yitambika abakinnyi aho yakomeje kugenda avuga ati mwa bahungu mwe mwa bana mwe murapfa iki rwose niwe muntu navugana nashimira muri iki kintu cyabayeho kuko niwe muntu uri kugerageza gukiza iyi mirwano niwe muntu wagerageje kuba hafi kugira ngo hatagira ibintu bitari byiza cyane byabera kuri iki kibuga ariko nkabona abatoza bibereye bakubise agati mu ryinyo abatoza ku mpande zombi ndetse n'abayobozi b'ayo makipe bose bakubise agati mu ryinyo rwose ntibashaka no kwegera mu kibuga ni hatari kabisa ariko nyine ya nta kundi gusa aka nanjye kubabwiraho nakajyanye n'umutoza Adele wa Rayon Sports icyo nababwira cyo nuko abantu n'iminsi bitewe n'uburyo yaragiye kurwanamo
n'umutoza wa Kiyovu hano akomeza abagira ati uyu mukutoza wa Rayon Sports ni umuntu nyine sinzi afite karakteri itari nziza bitewe n'uko ni umuntu uba udashaka kuvugirwamo ni umuntu udashaka kuvugirwamo ikindi navuga ko abantu benshi bavuga ko ari n'umunyagitugu hari imico akenshi abarabu bagira itari myiza nyine yo gushaka kuvuga ikintu bagira uburakari bubi aho uyu mutoza nanone bavuga ko iyo urugero nk'iyo umwegereye ugiye kumushakaho interview we atavuga ati nk'abanyamakuru umwe ibiki na biki abakinnyi bareyo reba uburyo nabazamuye iyi kipe reba hantu nayikuye iyi kipe reba ibikombe nayihesheje cyangwa se reba aho maze kuyigeza nkarangiza mwebwe mukambwira ibyo ngibyo ibiki na byo mbese ni umuntu uba ushaka kugaragaza ko ari we inkingi ya mwamba y'iyi ekipe ya Rayon Sports abafana nabo cyangwa se n'abakunzi nyine ba Rayon Sports muri rusange abafana abakinnyi bakakubwira bati uyu mutoza nyine ni umuntu utavugirwamo uyu mutoza ni umuntu utayavugirwamo kuko rwose iyo hakomye gatoya ni umuntu ugaragaza uburakari vuba ni umuntu ugaragaza uburakari vuba cyane hahandi rwose ushobora no kugira ati ni umugome cyangwa se ushobora no kugira ubwoba ukavuga uti mbese nanone ikindi uri wa muntu wenda utari fisite cyangwa se uri wa muntu ugira umujinya hafi ushobora guhita umutera ikofi ushobora guhita umutera ikofi ukavuga ati se uyu mushenzi arambaza iki ariko nyine niwo muco we ntago twayimuziza ariko nanone andi makuru atugeraho ya bamwe mu bakunzi ba Rayon Sports cyangwa se amwe nanone makuru dukesha abakinnyi ba Rayon Sports baragira bati ubundi uyu mutoza wacu nyine twamaze kumumenyera ni wa muntu ushobora kuza akakubwira nabi ukabona mwashwanye ukabona mwagiranye beef ukabona rwose ntimuzongera no kuvugana ariko biba umwanya mutoya nyuma nyine bikarangira abaye umwana mwiza bikarangira musubiye ku murongo mwiza mwari muriho ariko nyine utamumenyere rwose araza rwose yakubwira n'uburakari akwegera ndetse n'amacanjwe rwose akaba yakugwa no mu maso akubwira amagambo menshi avangitiranyije muri rwa rurimi rwe rwose hafi aho hahandi uri umuntu ugira umujinya vuba cyangwa se babyita mu kinyarwanda ubaye uri umuntu uvoma hafi ushobora rwose guhita umwangiza ukamutera nk'ikintu kandi nyine niko we ateye niyo karakta ye gusa tugarutse kwisaga yabaye ku kibuga nkibaza ngo ni gute ikintu nk'iki gishobora kuba kikaba iminota irenze iri hejuru ya cumi na abakinnyi bakiri mu guserera hakabura umuntu witambikamo akavuga bati birangire usibye uyu musifuzi uyu mama niwe rwose wabaga hafi ariko abandi bantu bose babonaga ko rwose ntacyo bibabwiye ku mutoza wa Rayon Sports ntabwo bigeze baba hafi kugira ngo bakavaringe iyi saga mu by'ukuri rero ibintu byaje gusubira irudubi ibintu byakomeje gusubira irudubi aho Musanze FC yateye kufra imaze gutera kufra igitego kiti cyagiyemo Danzimena ati oya
undi ati cyagiyemo ibintu ibintu bibadanje. Abafana bamusanze ndetse n'abakinnyi bamusanze bati mwabagabo mwe mwakomeje kutubangamira bivuye ku bakinnyi, none namwe mutangiye kutubangamira, ibintu bikomeza kuba ibibazo, ibintu bikomeza gusubira irudubi, ibintu byakomeje kuba ikibazo gikomeye cyane. Gusa icyo nababwira cyo ni uko ibi bintu muri siporo ntabwo byari bikwiye, ibi bintu muri siporo ntabwo byari bikwiye kuba wabona impande ku ruhande kwa Kiyovu ndetse na Rayon. Mwese ndabagaya kuko nta mukinnyi witwara gutya. Ubundi umukino ni fair play, umukino aba ari umukino ugomba nyine gukora ubushuti, ntabwo ari umukino ugomba kurwanisha abantu. Mu by'ukuri rero reka wenda mvuge nti mwakoze, mukomeze mukore subscribe, share, like na comment. Ibindi byo rwose turacyari kumwe, turakomeza kugenda tubaha amakuru meza, ya makuru atariho ivumbi, ya makuru aryoshye, haba muri Leo Sport, Kiyovu Sport, APR FC, Gasogi FC ndetse n'andi makipe narondoye yose. Tuzajya twinjiramo turebe se haravugwamo uwuhe mwuka, haravugwamo ayahe makuru, ya makuru ubutasanga ahandi, twebwe tuzajya tuyabagerezaho ku gihe, ya makuru rwose abacukumbuye, ya makuru uba nyine wumva ukumva na makuru mashigezeho, twebwe tuzajya tuyakugerezaho ku gihe. Cyo nabasaba rero mukomeze gukora subscribe, share, like ndetse na comment. Amakuru yose tuzatuba yavira imuzi, kandi tuzagenda none twinjirira kugira ngo tubagezeho ya makuru atariho ivumbi. Mbibutsa ko uyu mukino wa Musanze ndetse na Leo byarangiye ibitego ari kimwe cya Musanze kuri kimwe cya Leo Sport. Murakoze cyane rero, turabakunda, Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.